imaze gukora ibi bintu uko ari bitatu, Imana iziyarura inzira mu butayu. Mu butayu n'ahantu hadacibwa n'abandi bantu. Amen. N'ahantu abantu badaca, n'ahandi inzira ziba zarafunze. Ariko iyo wagiye ufite gukiranuka, ukagira kubabarira, ukagira guca bugufi, Imana iziharura inzira mu butayu ukabona aho uca. Uri hehe mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Uri hehe mwana w'umuntu we? Uri hehe mwana w'umuntu? Aragushaka, garuka mu rugo. Uba imirindi y'Uwiteka, aragushaka. Yewe umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri keke. Uri hehe mwana w'umuntu? Urahamagarwa, aragushaka, garuka mu rugo. Naho andi atalimo Yesu, naho andi tibitilo lili, umutula kelagwa mana kubona abantu bali mugenda n'umushengelo mwingi mu mutima, kubona abantu bali mugenda n'umushengelo mwingi mu mutima, kutingagina ngasiga byose byongalangiza Yesu umwamu katubulula tayohobe masuga abantu siga byose byulimukola bile byacanya kinini. Iyo ngiyo abavukiye hano ntiboyimenya, abavukiye mu nzira ntibobimenya. Izo ngizo zazimenya abantu bataramiriye haruguru cyane, iriya muri Kongo bagatarama n'abanyir'urwo rurimi. Ariko ndabakunda we bada, hari ukuntu arabi wacu twakaza twinjira mu gitaramo gutya, tukinjira iyo bageraga mu gitaramo bakavuga ngo twahika amasaha yo kupima, ngo zene tugapima. Ufite amapepo ntiyahuruka aho ngaho, bavuze ngo tugeze mu masaha y'igipimo ngo tuge gupimana, bakaza berekwa neza badahusha. Semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ahimidiwe ba. Imana ihabwe icubahiro kubw'imirimo myiza ikorewe hano yo guhimbaza Imana. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Himbazwe. Haleluya. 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 Imana icubahiro. Zamura amaboko duhe Imana icubahiro. Abari kuri chat muwaze muzifunge. Abari kuri chat mufunge data. Ndashima Imana kuko mbaye hano. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Himbazwe.
mutuze rero niturangiza tuganire. Ndashima kubw'abanaziri, Imana ibaheze umugisha. Amen. Perezida Gatore namwe data kwizera n'abandi mufatikanije mwese, turabashimiye cyane kubwo kutugira icyizere mukabona ko ari ngombwa ko tubana. Imana ibaheze umugisha. Reka nsabe uyabu wa nyuma, abandi baraza kudutanga nyuma turangije. Siko kwiza ko hari abari kureba abaje gutanga, ubwo mutwandike, nimurangiza kutwandika muraza kudutanga dusoje. Haro bibangamiye? Asante. Ndashimira ubuyobozi bw'itorero, ubuyobozi bw'abanaziri bwari kungira icyizere, ariko iyo mutari kwemera sinari guhagarara, ariko kubera ko mwemeye turabashimiye. Imana ibaheze umugisha. Mbiha agaciro cyane iyo mpagaraze hano. Hari abandi bangana nanje n'abandi banduta baza bifuza guhagarara hano ariko ntibabibone. Kuba mbibonye si ubuhanga bukomeye cyane, si no kumenya kuvuga kurusha abandi, ahubwo ni ikintu Imana idupashije gikomeye cyane tugomba kwakirana ubwuzu n'ishimwe rikomeye cyane. Kubw'ibyo rero mumfashe dukomere Imana amashyi. Ndashima kubwa mwene data turi kumwe Jackson, Imana igweze umugisha, twagurukanye tuje mu ivugabutumwa. Ndashima ku bandi nabo twahuriye hano bavuye Bugande no kuri Goma. Imana ibaheze umugisha. Ese mwanga umugisha cyangwa murawukunda? None uko mutamuwakira muba muwakira ari uko ndinze kuvuga, cyangwa murahuze? Imana ibaheze umugisha. Reka dusome, kamwe data kwizera mfashe gusoma Yesaya 43 murongo wa 18 na 19. Niturangiza dutarame. Niteme y'aya masengesho iminsi 21. Amen. Amen. Yesaya 43 18-19. Ibya kera ntimubyibuke kandi byahise mwe kubyitaho. Umva kwize si ukuza usoma, usoma n'imbaraga na network. Wijire muri network y'ijuru. Sawa. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Umvise antundi transpose ndiho uzamuke. Narishaka kunjiza muri transpose. Ibya kera ntimubyibuke. Ibya kera ntimubyibuke kandi byahise mwe kubyitaho. Kandi ibyahise byose ntimukabyiteho. Dore ngiye gukora ikintu gishya. Dore ngiye gukora ikintu gishya muri mwebwe. Ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Ubwo kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu. Nzarura inzira mu butayu. Ntembese imigezi mu kidaturwa. Ntembese imigezi mu kidaturwa. Amen. Imana igwese umugisha. Komeze wicarane mikrofone. Hari ikintu Imana igiye gukora. Amen. Kugira ngo igikore Imana birasaba ikiguzi, kandi icyo kiguzi ni ibyo Imana idushakaho. Amen. Nuko jewe nzavuga mbandi hejuru. Haguruka dukora. Mwoza muri Imana amaboko. Haleluya. Yesu akeneye kugira ngo akore ikintu gisa, nuko ibyakera utagomba kubyibuka no kubyitaho. Birasaba kugira ngo ariya mashyi yose Satani yongorera kubwira ibyo wakoze, ibyo nizo tutagomba kwitaho. Amen. Birasaba ngo dufunge amatwi tureke kubyitaho. Satani yanibukije gukiranirwa kwanje, ashaka kunyihebesha, natumbira mu ijuru. Reba y'umukiza waje
nuko sinzarimbuka kera yarampongereye nuko sinzarimbuka mpamya y'umukiza waje yabikuyeho zose kera yarampongereye nuko sinzarimbuka. Iyo satani ashaka kwiyebesha aza kubwira ngo bijya wakose ntabwo wigeze ubabarirwa, ntabwo wigeze ubabarirwa. Imana ntabwo yigeze kubabarira ikazi wari kwiyebesha, ariko bira yavuze ngo ibyake ntituzibuke ibyashize ntituziteho. Amen. Kuko Imana igiye kurema ibintu bisha, Imana igiye kurema umutanga busha, Imana igiye gushiramo izindi mbaraga sha. Amen. Kera yaramponge nuko sinzarimbuka Uwiteka umucamaza yabonye w'amaraso ntacira urubanza rubi anyitukiranutse yarancunguye ngo mbuwe niko kunyishimira kera yarampongereye nuko sinzarimbuka. Birasaba kugira ngo ibishakara tuzitaho, ayo majwi wumva yongorera tuyitaho. Semeni amina. Ibyashize tuziteho. Ngiye gukora ibindi bisha biraremwa nona Iburahimu we tugira icyo utwara umwana wawe Isaka namenye neza yuko ngunda hindukiza amaso urebe imfizi y'intama itagira se ntigire na nyina iraremwe nonaha. Hari ikindi Imana igiye kurema mu buzima bwawe, nuko ubasha kutita ku majwi yongorera ya Satani, nuko utabasha kwita ku zakera, nuko utabasha kumva ibyo Satani akongorera. Hari amahame atatu kugira ngo Imana igukorere ibindi bintu bibiri. Ihame rya mbere, semeni amina, turabisoma muri gitabo cya Mika ibice 6:8. Ngaho some twumve. Mika ibice 6:8. Amahame atatu, semeni amina, kugira ngo Imana nayikore ibindi bintu bibiri. Ibintu ugomba gukora kugira ngo Imana nayikore ibindi bintu bibiri, kugira ngo ireme ibindi bintu bibiri bisa none hano. Mika ibice 3:6. Yego. Bibiliya iratubwiye ngo aho yewe mwana w'umuntu we, yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyari cyo. Imana yakweretse icyiza icyari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka, nuko icyambere ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira. Nushaka wicara uzosoma wicaye. Ni ugukora ibyo gukiranuka. Bibiliya ijambo ry'Imana mu gitabo cya Matayo ibice 5:20 haravuga ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi n'abafarisayo. Aho ntimuzinjira mu bwami bw'Imana, ntimuzinjira mu bwami bw'Imana. Gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi n'abafarisayo, ngo ntimuzinjira mu bwami bw'Imana. Haleluya! Barasibiwe. Amen. Nimba ukigira ubujyaja. Amen. Usuko hari abantu benshi bazoja kubwira abantu akamubwira ngo Yesu ashimwe, ariko mutima atariko Yesu hayavuga. Yesu adashimwe mu mutima wawe, ahubwo bavuga ngo yagenda aragahura na moto ikamukubita akapfa, ariko ngo Yesu ashimwe. Abandi bakagenda na Bibiliya bataza bayisoma n'igitabo cy'umugenzi na gushimisha na wokofu, kandi bitatuye mu mitima yawe. Nareke ware yavuze ngo gukiranuka kwa ni kutaruta uko abanditsi n'abafarisayo
abafarisayo ntimuzishira mu bwami bw'Imana. Ijambo rya mbere Imana idushakaho kugira ngo ikore ikintu gisha nuko tugenda no kiranuka. Imana ntiziza gukora ikintu gisha udakiranutse. Imana izikora ikintu avere condition, ishiraho condition. Niyo mpamvu n'umuhanuzi naje guhanura ukumva guhanura ibintu nta kantu kaga condition karimo, uzavuge kuko hari igihe bishobora kuba bidaturutse ku Mana. Kuko Imana yakazibwira abanyesirayeli ikababwira ngo nimungarukira naje nzabagarukira, kandi ngo nimugenda semene amen mukicuza mukamenya ko ndi Imana, mukamenya ko ndi naje nzabagirira impuhwe n'imbabazi mbakiza. Birasaba kugira ngo mu buzima bwacu dukiranuke. Imana idushakaho ikindi, Imana idushakaho cyambere gukiranuka kwacu kwe kuba uko inyuma ariko indani. Abafarisayo ngo bari bazi kwezi inyuma cyane. Urumva papa ngo bari bazi Yesu yarabitegereje ngo arabareba kuko Yesu ntakenewe kubwibwiza abantu kubera kuko ivyo abantu arabizi. None abafarisayo bagerageza kweza hano inyuma bakaheza fura bakamagaragaza bagashaka kuntu biyambika neza, bagashaka kuntu bagaragaza bakisiga neza, bakamava ngo turi mafungo y'iminsi 21 turi mu minsi 40 bakazagenda bibwira abantu bakasha mu mayira abiri kazabwira abantu ngo twebwe twiriza gatatu mu cyumweru. Twebwe ubundi ijambo twe cyangwa nje nijye abafarisayo sijye abana b'Imana. Ijambo nje ntabwo ari iby'umwana w'Imana. Umwana w'Imana ntazagaragara, hazagaragara Yesu muri we. Bibiri iravuga ngo Yesu abitegereje ngo arabareba abona ngo bameze nk'iva ziza itatse irange ryiza, ariko ngo indani ngo ari amagufa n'umunuko. Ngo irabareba kandi ngo irabitegereza, ngo irababwira ngo mwandyajya mwe mwabana b'incira mwe mugerageza kwesa inyuma ariko indani habose. Ngo mumeze nk'agakombe ngo kameze neza inyuma ariko ngo indani udashobora kukamweramo ikintu icyo ari cyo cyose. Abafarisayo ni abantu bazi kweza inyuma ariko indani atari ko hameze. Akakubwira ngo turi kumwe ariko iri indani atari kumwe nabo, afite inyungu ziwe ku giti cye, kandi za nyungu ziwe iyo zigezweho ni ukuvuga ngo we nta gaciro uba ugifite. Uyu munsi mu ntegeye kora kuri senta naho andi atalimo Yesu ndaho andi tibitilo lili umutula kela kwa mana kubona abantu bali mugenda n'umushengelo mwingi mu mutima, kubona abantu bali mugenda n'umushengelo mwingi mu mutima, kutingagina ngasiga byose byongalangiza Yesu umwamu katubulula tayohobe masuga abantu siga byose byulimukola bile byacanya kinini. Iyo ngiyo abavukiye hano ntiboyimenya, abavukiye mu nzira ntibobimenya. Izo ngizo zazimenya abantu bataramiri haruguru cyane ya muri Kongo bagatarama n'abanyirugo rurimi. Ariko ndabakunda we bada hari ukuntu arabi wacu twakaza twinjira mu gitaramo gutya tukinjira, iyo bageraga mu gitaramo bakavuga ngo twahika amasaha yo kupima ngo zene tugapima. Ufite amapepo ndiyahuruka aho ngaho bavuze ngo tugeze mu masaha y'igipimo ngo tuge gupimana, bakaza berekwa neza badahusha. Barasibiwe birasaba mu buzima bwacu ko gukiranuka kwacu ni kutaruta uko abanditsi n'abafarisayo ntituzoja mu ijuru. Icya kabiri havuze gute? Icya kabiri shimwa Yesu umucunguzi, shimwa Mwana wamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo iyo twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo iyo twakubonanye.
turavuga ishimwe ry'Imana twabonye, turavuga ishimwe ry'Imana twabonye. Imana narayibonye bavandi, Mungu nimemuona. Kazi ya kila mtu itapimwa, kazi ya kila mtu itapimwa, kazi ya kila mtu itapimwa, kazi ya kila mtu itapimwa. Ifso ukora byose Bibiri zivuga ngo bizapimisha umuriro. Umuriro ni uzabipimisha. Ibintu zawe niba ari ibyatsi ngo bizaka gucya bishire, ariko nimba uri zawe ngo uzava muri uw'agaciro. Aho havuze guteba gukiranuka no gukunda kubabarira, ukunda kubabarira ukabikunda kubabarira. Tubana n'abantu batazababarira kandi hazabarira umuntu wakomeretse. Ufite iminsi waratandukanye nabo mwakundanaga, timukivugana timukigenererana icaya karine uzagezahe no kugira umutima utarababarira. Ariko noneho ugeze uhamagare abana bazi bawe babarirane. Birasaba kubabarira. Nimba tubanye semena mina, nimba tubanye tuzatubabarirana kubera ko babarirana n'abafitanye ibibazo. Amen. Tubana muri ministeri ariko tutazitwumvikana, tubana mu itorero ariko tutazitwumvikana, ariko bire yavuze kuko Imana yatubabariye ngo ndimukagira umwenda wari wose ngo ngeretseho kubabarirana. Kuko Imana yababariye namwe mugomba kubabarira abandi, kandi kugira ngo babarire undi nuko nawe umenye ko uri umunyamakosa. Menya ko nawe uri umunyamafuti, kandi amafuti yawe nayo kugira ngo akenewe kugira ngo babarire. Bibiri zivuga mu gitabo cya Matayo ibice 6 umurongo wa 14 n'uwa 15 biravuga ngo ndushobora kubabarirwa nawe utazubabarira abandi. Ni hame. Umwami Dawudi yavishaga amaraso kandi yatumuraga kumana, ariko Imana ikamubabarira kuko yagiraga umutima wo kubabarira. Haleluya! Barasibiwe. Birasaba kugira ngo tubabarane bene. Ikintu cya kabiri Imana idushakaho ni ukubabarana. Icya gatatu ni ukugendana n'Imana yawe wicisha. Kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Soma Petero wa mbere ibice 5 umurongo wa 6. Petero wa mbere ibice 5 umurongo wa 6. Nuko mwicishe bugufi, muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, kugira ngo ibashire hejuru, Imana ibashire hejuru nuko muca bugufi muri munsi y'ukuboko kwayo gukomeye mu gihe gikwiriye. 7. Bihorere gutyo, rekeraho aho ntitubashobora, tuba turi abagabo. Kwicisha bugufi, mva mbabwira ikintu gikomeye. Hari umwanditsi wavuze semeni amen, agatabo ka Ole Ulimwengu, yaravuze ngo amen, Bwana sifiwe, ngo uzofate ngo abantu ngo barekere ngo imikutano minini cyane, ariko ngo ubuzima bwo guhinduka ngo uzawubahishe. Abantu benshi umuntu ari mu kwerekwa. Imana irambwiye ngo gucya no akasigara yitaba abantu bamwe, akarondora abantu agomba kwitaba n'abantu atagomba kwitaba. Taba kicinjira mu materaniro ngo yarangize, ngo abantu boja ngo kwicarana nawe ngo bakamusaba ngo kuza ngo kubasengera. Amateraniro kujya babasenga amasengesho, umushumba agiye kudusabira umugisha akanyerera ngo amaze gukomera ngo yabaye mu rundi rwego ngo kutaramukanya n'abandi bantu. Icyo Imana iguhaye
intizo iragutijije kandi yakiguhariye ubuntu ugomba nawe gutangira ubuntu. Abantu bakeneye kugira ngo bafashe, ariko icyo Imana aguhaye itaranta umeze nka wundi wayifashe arayihisha, uri mu kwihisha. Hari abo ushobora kwegera n'abo udashobora kwegera. Guca bugufi kurakenewe mu mitima yacu. Imana ni gukoresha ikintu ca bugufi kuko Imana nikeneye kugira ngo Bibiliya umuririmbyi niko yavuze batibukuku aravuga ngo ukinuliwa na wanadamu watakushushaji, ukinuliwa na Mungu tu ni lazima watakuwaju, cha mwanadamu kitakufaji. Ichi Imana kizoba hejuru, ichi umwana w'umuntu kizoba hasi. Ukinuliwa na wanadamu ndio watakushusha. Ukinuliwa na Mungu. Mureke mbabwire kano kantu, abantu ni beza cyane. Nta muntu wanga abantu, nta n'umuntu udakunda ko abantu bamukunda, ariko abantu nibagukomera amashi uzasenge cyane kubera kuko bare bagukomera amashi. Umunsi umwe, amen, umunsi umwe ng'umwana w'umubu, no mugani ntabwo ari Bibiliya. Umwana w'umubu ngo waragiye uhaye utara ngo ugeririya, noneho ngo abantu bakaza bawukubita bakawuhusha. Ngo uraza ubwira nyina, urambwira ati iyo niriwe nkomerwa amashi. Nyina ngo arambwira ati yewe ntibiriwe gukomera amashi, ahubwo bashaka kukwica bakaguhusha. Nusubira ugendayo uzugenda urimenge. Babandi badukomera amashi niyo bari mu kutwica bakatuzamura, bamara kubona ugeza ahantu uhanuka ugapfa, amaze bakakureka bakazavuga ngo twakaza tubona atarafashwe, ngo n'ubundi se mwakazamona ngo bigiye akaza yikora, ngo nakazamona gusa ngo ari mu mubiri, kandi barakubwiraga ngo turagukunda kandi usudufasha. Kintu cyambere Imana izikora, semeni amina. Twagisomye hano muri Yesaya ibice 43 umurongo no w'icenda. Ni nko kuri B haravuga ngo nzaharura inzira mu butayu. Iyo wamaze gukora ibi bintu uko ari bitatu, Imana iziharura inzira mu butayu. Mu butayu n'ahantu hadacibwa n'abandi bantu, amen, n'ahantu abantu badaca, n'ahandi inzira ziba zarafunze. Ariko iyo wagiye ufite gukiranuka, ukagira kubabarira, ukagira guca bugufi, Imana iziharura inzira mu butayu ukabona huca. Icya kabiri, izizana imigezi mu butayu ikongera kandi igatemba, abantu bakamwa bagashira inyota. Kuko mu butayu haba umwuma, ariko Yesu ihageze niwe mazi y'ubugingo, azashikamo inyota igashira. Icyo Imana ishaka gukora ku buzima bwawe, ari icyo Imana ishaka guhindura. Semeni amina, semeni amina, semeni haleluya. Muze mwenyine twihererane, musanga ahantu hatari abantu, tori miruwira barembeshe, urusaku rurabaruhije. Muraje mumbwira ibyo mwibwira, ibyo mukora nimukora, mumiruwo yanyu munaniwe, bimenywanuza imigambi yanyu. Inzira iraruhije mwitange, mutazananirwa mukigenda, mujye umutsi mubatera imbaraga, mumwe kuko maze ubugingo, mujye umutsi mubatera imbaraga. Imana icyubahiro. Haleluya, semeni amina. Inzira iraruhije, ubutayu ni burebure cyane, ariko icyo Imana ishaka gukora, ikeneye kandi guca inzira mu butayu, ikeneye kandi kongera kuzana imigezi igatemba, ukamwa ugashira inyota. Ariko nuko ugomba gukiranuka,
ugakunda kubabarira, ugakunda guca bugufi. Abantu bose bishira hejuru ni abase Satani. Satani ni wabashije kwishira hejuru ngo yakaza aririmba we, hata kuimba na shetani anaimba, wala kuimba sio njia ya uzima, nakwambia usisijifunge. Akakubita ngo amatwi arindwi, amajwi arindwi icyarimwe, yakubita we ngo ijuru rikajubangana, bakaba bati naje ngomba kwicara kuri ya ntebe, naje bakandana. Imana irayifata imanura ku isi kubera ikindi cyo kwishira hejuru. Impamvu Satani agwanya abaririmbyi cyane ni ukubera kuko bagiye mu murimo yakoraga. Niyo mpamvu tugomba kuhagarara neza tudatsinzwe n'uburiganya bwo aribwo bwose, kugira ngo tutabasha gutsikamirwa na Satani akadukura muco Imana yadushizemo tumutsimbura. Uriye mwana w'umuntu, urahamagarwa uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Uriye mwana w'umuntu we, uriye mwana w'umuntu, aragushaka, garuka mu rugo. Uba imirindi y'Uwiteka, aragushaka, aragushaka. Yewe umva arabaza mwana w'umuntu, urihe mwana urahamagarwa, aragushaka, garuka mu rugo. Urihe mwana w'umuntu we, urihe mwana w'umuntu, urahamagarwa uwakuremye aragushaka. Haguruke dusenge. Garuka mu rugo. Uriye mwana w'umuntu we, uriye mwana w'umuntu, urahamagarwa uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Uriye mwana w'umuntu we.